Nuramuka utetse isombe muri ubu buryo ngiye kukwereka, izakuryohera, unizere, uzabitryinge wumve ukuntu imera. Rwose iba imeze neza, iba iryoshye. Hi hi, ndabasuhuje, ndabaramukije, mwiriwe neza, amahoro y'Imana nabane namwe. Njyewe meze neza, namwe nizere ko mumeze neza, muri amahoro. Nk'uko mubibona ndi mu gikoni, tugiye gutekana isombe. Isombe ngiyi, iyi ni isombe, ibi ni ibirungo. Hano haba harimo isombe gusa, ibirungo ngewe nkoresha ni betterave, harimo na karoti na puwavuro n'ibibiringanya n'amaseleri n'ibitunguru, nibyo mba naseye ku ruhande, ntabwo babivanga n'isombe, babisya ku ruhande n'isombe bakayisya ku rundi ruhande. Ni ibyo tugiye gutekana. Ubwo ngubwo ngaya n'amavuta ngiye gukoresha, ngiye kubanza nshyiremo amavuta mu isafuriya, njye mbanza kuyikaranga. Mbanza kuyikaranga, noneho yashiramo icyatsi cyatsi nkabona nyine nkahita nshyiramo amazi, kugira ngo iyo numvise kubanza kuyikaranga aribyo biba bimeze neza kurusha kubanza kuyitogosa ukaza gushyiramo amavuta nyuma. Nkoresheje igihwagari, ariko ushobora nawe no gukoresha andi mavuta, amamesa, ariko n'andi yose waba ufite niyo wakoresha. Isombe uyishyiramo ukavanga, ukagenda uvanga paka ubona icyatsi nyine cyamaze gushiramo, igiye kumera nk'aho yahinduye ibara. Iyo yahinduye ibara, njyewe ibirungo mbishyiramo imaze guhindura ibara, niho ushyiramo ibirungo. Biriya nyine naberetse bya betterave, karoti, ibibiringanya niho mbishyiramo. Isombe yamaze guhindura ibara. Ikintu cyiza ni uko uteka isombe utayipfundikiye kugira ngo umuhumuro wayo uvemo, usohokemo. Iyo uwupfundikiye hari ukuntu iba ihumura bitandukanye n'uko uyiteka idapfundikiye, ukaza kuyipfundikira nyine igiye gushya. Murabibona isombe yacu yamaze kumera neza, murabona ko yahinduye ibara, urabona ko imeze nk'ihiye. Ubu rero ngiye gushyiramo bya birungo. Byo biba bifite amazi. Ngiye kubishyiramo nabyo mbikarangeho gakeya, ubundi mbone gushyiramo amazi. Ngiye kuvangaho gatoya nk'iminota 5, ubundi mpite nshyiramo amazi. Amazi rero nshyiramo amazi ashyushye, kuko isombe mba namaze kuyikaranga yatangiye kugenda ishya, ntabwo nashyiramo amazi akonje yahita isubira inyuma. Shyiramo amazi ashyushye kugira ngo isombe ihite ikomeza ishye idasubiye inyuma. Amazi mba nayatetse ku ruhande nkahita nyasukamo. Ubwo rero dukomeze tubane, tuze kureba uko isombe iraza gushya imeze. Bya birungo nabyo nashyizemo navanze nabyo byamaze kumera nk'aho bitangiye kugenda bifata akarange. Ubu ngubu rero ngiye gusukamo amazi. Murabibona amazi maze kuyashyiramo, murareba ukuntu imeze. Ubu ngubu tugiye kuyirekera ku makara ikomeze igende ishya. Ubu tugiye gushyiramo imifupa. Ngewe nkoresha imifupa y'ijari, niyo nshyiramo mu isombe. Isombe iza iryoshye imeze neza rwose. Tugiye kureka nayo ishye neza, imere neza, noneho tugende dushyiramo n'ibindi birungo, uko biragenda bishya bishya niko tugenda dushyiramo ibirungo. Tugiye gukaranga ibirungo dukoresheje puwavuro, seleri n'igitunguru, dushyiremo inyanya, noneho dukarange ubunyobwa bwo gushyira mu isombe. Nkoresha ubunyobwa mbushyira mu isombe nkeya, indi nkayibika, nakenera kuyikoresha nayo nkabona kuyishyiramo ubunyobwa. Ubwo muze tubane turebe uko isombe iraza kuba imeze. Inyanya zamaze gushya, ngiye gushyiramo ubunyobwa nabwo mbukarange, bubanze bushye neza, ubundi mbone gushyiramo isombe. Ubunyobwa buri kugenda bushya, ngiye gushyiramo n'agatungurusumu, ubundi nshyiremo n'isombe mu kanya gato nko mu minota nk'itanu. Murabibona ko ubunyobwa ari nkaho bwahiye, tugiye gushyiramo isombe nayo iramaraho akanya mu bunyobwa, biraza guhwaniramo. Isombe yacu yamaze kuboneka, murabona uko imeze itarajyamo ubunyobwa, tugiye gufata nkeya tuyishyire mu bunyobwa. Urabibona ko isombe ubunyobwa twamaze kubushyiramo, isombe twamaze kuyishyira mu bunyobwa, murabona isombe irahiye imeze neza, ubunyobwa bwagiyemo, rwose iraryoshye. Gerageza uyiteke muri ubu buryo twabanyemo tuyiteka nkwereka, urebe ukuntu izakuryohera, izakuryohera pe!